isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Tukiri aho twumvise igitero cyiza kidusatira, nsaba abaturage ngo bahunge, turebye tubona ni igitero cy'abakoroni. Ako kanya mpita nkurayo pistol mpima resident mukuru rufaya rw'amasasu muhindura akayungirizo, duhita tumanuka vuba vuba. Matatiyasi Makabe ateruye Charlotte negura moto vuba vuba nyishyira ku muriro, mbasaba kwicara vuba vuba. Mpita nzinguriza moto nyitwarira mu bicinyikisha mu nzira zifunganye. Abari batugabyeho igitero basanze abantu babo ari imirambo, bahindukiza imodoka baradukurikira. Gusa uburyo natwaraga moto ntabwo bari gupfa gukurikira kuko narayitwaye mbereka munsi y'ikirenge, oya nako munsi y'amapine. Nyuma y'urugendo rurerure dukurikiwe twaje kwinjira ishyamba, aho nasize abandi mpita mbamenyesha ko twakurikiwe, nabo bambarira urugamba. Joakim yatangiye kubapanga neza, bagenda bitsimba ngo baze kugusha murambusha badukurikiye. Ako kanya nabo babaraje basanga twabiteguye bose, tubashyira hasi bose mu munota umwe, nta n'umwe urokotse. Ako kanya twahise dushimirana. Tamara nawe ahita asohoka abanza ahoberana na Charlotte mu rukumbuzi rwinshi, nuko Matatiyasi Makabe dusaba kumutega amatwi akatubwira icyamugenzaga. Nuko mu gahinda kenshi atubwira uburyo umuryango we wose wamushizeho, kuva kuri papa we Jordan Makabe kugeza kuri bakuru be bose. Atubwira uburyo bose bashiriye ku rugamba biturutse ku gihugu cyacu cyemeye gufatanya n'abakoroni, bakisanga bazengurutswe impande zose kuko bari bahanganye n'abakoroni bo mu gihugu mw'imbere n'abo mu gihugu cyacu biteranije n'abene gihugu. Yakomeje kutubwira uburyo byaje kurangira batsinzwe, igihugu cyose kigafatwa, abo bakoranaga bagafungwa, abandi bakicwa bakajugunywa muri Yorodani. Nawe arwana no guhisha imirambo y'umubyeyi we Jordan n'abavandimwe ngo nayo itajugunywa mu ruzi, akaza gufatwa akimara kubahisha mu ndake. Bamusaba kwerekana aho yayishyize akabahakanira, bakamujyana biteguye kumurasira ku karubanda, akaza kwirwanaho nk'umukomando kugeza hikuye agacikira no mu gihugu cyacu cya Kentrone. Amakuru agacicikana hose, atangira guhigwa bukware n'ibihugu byombi. Uko yagahunze atazi yageza guhura n'igitero cy'abamuhigaga, ahangana n'abarwana inkundura yirwanaho kugeza bose abashyize hasi. Yamara kubashyira hasi hakaza ikindi gitero kinini kigizwe n'abasirikare bari mu modoka za burende. Nuko bamwirukansaho urusasu, yinjira mu mashyamba, baramuzenguruka bamuhiga nk'abahigi bari ku muhigo. Nawe nk'umukomanda afata icyemezo cyo kubahiga ubwe, atangira kubitsimba, batega za ambushi zikomeye, akomeza kubagabanya bica urusorongo. Nyuma yumva bagambana ngo bagiye gutega urusasu rukomeye ruturitse ishyamba ryose rya Zetirandi. Nawe yiruka rivamo, atanguranwa nuko baturitse urusasu, aza kugera mu nzira nyabagendwa, abahubiranye n'ikindi gitero, ahita asubira inyuma ahungira mu rugo rumwe. Asangayo umukobwa amusaba ubufasha bwo kumwereka inzira acikiramo, nawe akamwiyereka vuba vuba. N'impuhwe nyinshi uwo mukobwa nawe abanza kumubaza izina, akamubwira ko yitwa Charlotte, akamusezeraho amubwira ko azagaruka kumushimira. Ariko yamara kurenga gatoya akumva umukobwa arimo gutabaza kubitwa bikomeye, atekereje ko ari kuzira bwa bugira neza bw'inkware bwayigonze ijosi bimurya mu nda. Yanga gutererana n'umufashije bya bindi bavuga ngo neza yiturwa indi, agaruka kumutabara, arwana inkundura kugeza bose abashyize hasi, agaterura Charlotte ngo amucikane, ariko ataratera intambwe n'imwe. Atungurwa no kwisanga hasi akubiswe uruntu mu mutwe, yareba akabona ni umusaza wareraga Charlotte. Ako kanya bo yari amaze gukubita, bahaguruka baraza bamwambika amapingu, ndetse na Charlotte ntibamusiga. Umusaza asigara atakamba ngo bamurekere umwuzukuru bajyana uwari uteye igihugu. Aho kumwumva bahita bamurasa isasu ry'umutwe ngo nta mpamvu yo kureka uwarutunze, umugambanyi w'igihugu. Matatiyasi Makabe yakomeje kutubwira ko bajyanywe tumva atabona kuko uruti umusaza yari yamukubise rwari rwakibanyije ubwenge bwe, ngo yongeye kugarura ubwenge ambona ninjiye ndasa urufaya rw'amasasu nje gutabara.
Matatiyasi Makabe yamaze kutubwira byose turamwihanganisha ku kanya, mbasaba ko twakwinjira urugamba tukivuna umwanzi watwigaruriye akadutwarira ibyacu akatwicira imiryango. Mbasaba ko tumutera tukamwirukana mu gihugu cyacu, dukomereza gufasha abavandimwe bo muri Metrobeti. Bose babyemera vuba vuba ndetse bansaba ko nabayoborera urugamba n'ibitero n'umwanya wa papa wanjye Matsiye. Ibyo nabyemeye nta gushidikanya. Ingando yacu ikomeza kwiyongera, abaje badushigikiye umunsi ukurikiyeho tugaba igitero mu murwa mukuru, intambara irakomera. Tumara icyumweru duhanganye n'abakoloni, nabo bari babonye ubufasha buturutse mu gihugu cyabo, ariko birangira tubakubise inshuro. Abenshi barapfa, abarokotse bahungira mu gihugu cyabo. Igihugu cyose twagifashe tubifashijwemo na Matatiyasi Makabe, wari wifitemo impano yo kuyobora urugamba no kuremamo abacitse intege icyizere, kuko hari ababonaga intwaro z'abakoloni bakagira ubwoba, we akabakomeza bumvisha ko gutsinda urugamba atari uburemere n'ubwinshi bw'intwaro, ahubwo gutsinda urugamba ari intego warwinjiranyemo. Abumvisha ko abakoloni baturwanya bashaka imitungo yacu gusa, mu gihe twe turwana ku buzima bwacu n'ahazaza h'igihugu cyacu. Matatiyasi yakomeje kubabwira amagambo akomeye, bigatuma barwana biyahura badatinya urupfu, barwana baharanira ahazaza heza h'abazabakomokaho. Birangira dutsinze intambara n'igihugu tugifata dutsindishije uburemere bw'intego bwarushije ingufu uburemere bw'intwaro z'abakoloni. Twamaze gufata igihugu cyose, duhita dushyiraho Joakim nka perezida w'inzibacyuho. Abasigaye tugaba igitero muri Metrobeti. Nubwo byafashe igihe kinini kingana n'ukwezi kose kurenga, byaje kurangira dutsinze ibikorwa n'ubutegetsi bwari bwarashyizweho n'abakoloni, tubukuraho dusubizaho umuperezida Rafael wariho mbere y'uko akurwaho n'abakoloni bakamufunga. Ibihugu byombi byasubiranye amahoro, birigenga. Hakurikiraho ibirori byo kwishimira intsinzi. Ubu munsi w'amateka ngarukamwaka wo kwishimira ubwigenge bw'ibihugu byacu byombi. Ubuzima bwarakomeje, nge nsezeranira kubana na Tamara Karamata. Nyuma y'umwaka, ku munsi wo kwizihiza umwaka ushize ibihugu byacu bibonye ubwigenge, Matatiyasi Makabe na mushiki we Charlotte nibwo bakoze ubukwe, nyuma y'uko bari bamaze igihe mu rukundo rukomeye, kuko bombi bitanaga intwari na Marayika Murinzi kubera inzira urukundo rwabo rwatangiriyemo mu ntambara ikomeye. Buri umwe aha umugenzi w'ubufasha bw'ubutabazi. Matatiyasi Makabe na Charlotte baje gukora ubukwe bw'igitangaza, bahuruje abayobozi n'imbaga y'ibihugu byombi, biba ikimenyetso cyo kongera guhura kw'ibihugu byombi bisubira nk'uko byahoze, abakoloni bataracamo igihugu mo kabiri, nubwo ibihugu byagumye kuba bibiri. Muri ubwo bukwe nibwo bemereye Jordan Makabe n'abahungu be 4 nk'intwari. Birangira uruzi runini rwambukanye Metrobeti na Kentrone barumwitiriye, barwita Yorodani, kuko ari rwo yari yararwaniyemo yanga ko umwanzi yinjira mu murwa mukuru wa Tekowa akaza no kururwamo. Ndetse na papa wanjye Matsiye wari inshuti ya Yorodani Makabe agirwa intwari ya Kentrone. By'umwihariko Matatiyasi Makabe nk'umuntu wari umaze kwirukana abakoloni mu gihugu burundu, mu buryo bwo kumuha icyubahiro bahise basohora amafaranga ariho ifoto ye afashe imbunda n'izuba, n'ikimenyetso cy'uko ari usubije umucyo n'urumuri mu gihugu cye. Ayo mafaranga ahita atangira gukoreshwa kuri uwo munsi, asimbuye ayari yarashyizweho n'abakoloni. Ubukwe no kwizihiza umunsi w'ubwigenge byavuyeho, dukomeza ubuzima busanzwe mu mahoro. Akaruhuko nagafata no mu muryango wanjye n'uwa Matatiyasi Makabe, dusurana tugatemberana hose. Aribwo nyuma namusabye ko twasura ahantu twakoreye imyitozo y'amasomo n'iya gisirikare tukahava. Matatiyasi Makabe afashe icyemezo cyo kuhagira urwibutso rw'abamakabe ibihe byose, aho bakiriya hoteli ya mbere ikomeye ku isi, ndetse yubakwa mu gihe cy'imyaka 5. Ku munsi wo kuyitaha nibwo yibarutse imfura Jordan Makabe. Ibirori biza bisanga ibindi imbere y'abasirikare bakomeye n'abanyapolitike b'ibihugu byombi. Acigatiye umwana we w'imfura yari amaze kwibaruka, ndetse ahagararanye na Charlotte Makabe wari ukiva ku kiriri. Nibwo yatangaje izina rya hoteli, atangaza ko hoteli ayisaba Makabe hoteli. Nyuma y'ibyo ubuzima bwarakomeje. Matatiyasi Makabe yikomereza ubucuruzi n'ubushoramari, nge nigumira muri politiki, aho nari naragizwe umukuru w'ububanyi n'amahanga bw'ibihugu byombi, aho nari mfite icyicaro mu murwa mukuru wa Kentrone Tigros, mfite inshingano zo gukomeza umubano w'ibihugu byombi ngo bikomeze bibane nk'uko byahoze, abakoloni bataraza ngo babiceme kabiri. Aho nari mfite intego yo kongera guhuza imipaka tugasubira kuba igihugu kimwe. Ikindi, mbere y'uko abamakabe hoteli yuzura, nuko nari naribarutse abana 2, umukobwa witwaga Julienne n'umuhungu witwaga Jonas. Twakomeje kuba inshuti tugasurana n'abana babo, bakomeza gukura bakundana.
abana nabo bakomeza gukora bakundana, birumvikana bari bafitanye isano ry'ibibyara. Ibihugu byo byagumye kuba mu mahoro. Jonas umuhungu wanjye mujyana kwiga ibijyanye n'igisirikare n'ubutasi hano muri Metrobeti. Julienne we mugumisha muri Kentrone ngo yige ibijyanye n'ubuganga, mu gihe Matatias Makabe w'umwana we Jonathan Makabe yamujyanye kwiga ibijyanye na business kugira ngo azamusimbure. Ubuzima bwakomeje mu mutekano. Abaperezida bombi Joachim wayoboraga Kentrone na Raphael wayoboraga Metrobeti naje kubagezaho inyigo n'igitekerezo cyo kongera guhuza imipaka n'ubutaka bw'ibihugu byombi kigasubira kuba igihugu kimwe nk'uko byahoze, hakazabaho amatora y'uzayobora icyo gihugu muri bombi, ushyitse akaba perezida, udashyitse akaba vice perezida. Nabo babyemera vuba. Gusa ibyo ntabwo byakiwe kimwe kuko hahise havuka intagondwa zirwanya icyo gitekerezo. Nyuma havuka imitwe ya gisirikare yigometse ku butegetsi bw'ibyo bihugu byombi, aho yari iyobowe na Franklin databukwe kuko yari papa wa Tamara, akaba yararwanyaga ubutegetsi bwa Joachim ndetse akaba yarafatanyije na Paulista warwanyaga ubutegetsi bwa Raphael. Ibi byaje gutuma ubwo bari biteguye gusinya amasezerano, Franklin ashimuta umugore wanjye Tamara n'umukobwa wanjye Julienne, akantegeka kwica abaperezida bombi mbere yuko basinya amasezerano yo guhuza ibihugu byombi, kuko nari umwizerwa wa mbere kuri bo, ngo nintabikora azahita yica umugore wanjye n'umwana wanjye. Nanjye namuhakaniye ko ntabikora kuko nari niringiye ko nawe atatinyuka kwikora mu nda yica umwana we n'umwuzukuru we. Nuko turushaho gukaza umutekano, ariko tuza kugambanirwa n'umuntu wari utwihishemo yinjiza intwaro n'abicanyi rwihishwa. Igihe abaperezida bari batangiye gushyira ikaramu ku rupapuro, batangiye gusinya amasezerano, bararasirwa icyarimwe. Biza kurangira abo bagabo babirwanyaga bafata ubutegetsi ku ngufu. Paulista afata Metrobeti na databukwe Franklin afata Kentrone, bayoboresha igitugu n'iterabwoba, aho baranzwe n'iyicarubozo no gufunga inzirakarengane nyinshi, ikene wabo, ruswa, kwikubira imitungo ya leta, gukuraho uburenganzira bw'itangazamakuru n'ibindi. Ibyo byatumye mpaguruka mfatanije n'umuhungu wanjye Jonas wari ufite umujinya wo kubura mushiki we Julienne na mama we Tamara, ndetse Matatias Makabe n'umuhungu we Jonathan Makabe babahagaritse business baza kudufasha mu rugamba, kuko Paulista nyuma yo gufata ubutegetsi yashakaga kwigarurira abamakabe hoteli ku ngufu. Urugamba twararurwanye bikomeye, tuhahombera abavandimwe benshi, ariko ntirwatwara igihe kinini. Biza kurangira Franklin na Paulista tubahiritse ku butegetsi bose, tubashyira muri gereza, hajyaho ubuyobozi bw'inzibacyuho. Amahoro asa nkaho hagarutse mu gihugu, abaturage batwishimira nk'intwari. Matatias na Jonathan Makabe basubira muri business zabo. Umuhungu wanjye Jonas agirwa umukuru w'urwego rushinzwe ubutasi mu bihugu byombi. Njye mpita nsezera mu kazi kugira ngo mbone umwanya uhagije wo gushaka umugore wanjye n'umukobwa wanjye bari baraburiwe irengero, kuko na databukwe Franklin namuhataga ibiboko mubaza aho yabashyize, akambwira ko yagiye kureba aho yabashyize akababura. Igihe cyarageze niyakira ko bishwe, ariko ngoma kubaho nk'umusazi, bituma Matatias Makabe na mushiki wanjye Charlotte Makabe bansaba ko nakwibanira nabo mu rugo, bakajya bamba hafi bakamfasha kwiyakira ngo ntaguma mu bwigunge. Ubuzima bwarakomeje. Matatias Makabe akomeza kwagura ibikorwa bya business, akomeza n'ubushakashatsi. We n'umuhungu we Jonathan Makabe bavumbura urukingo rw'indwara y'umutima, umwijima, igifu n'ibihaha, amara n'impyiko. Urwo rukingo rukaba rwaragombaga guhabwa umuntu wese mu kigero cyose arimo, ku buryo rwagombaga gutuma abamakabe bahita baba ibirangirire ku isi yose, kuko urwo rukingo rwari ruhenze cyane kandi rukenewe n'abantu benshi. Nyuma bakoze na formule yarwo, bakoramo imiti ivura ibijyanye n'umuvuduko w'amaraso mu mitsi ndetse ikongera n'imbaraga z'imisokoro mu magufa. Matatias Makabe yateguye ko nyuma yo gusohora urwo rukingo azahita afata umwanya wo kujya aho yahishe imibiri y'umubyeyi Jordan Makabe n'abavandimwe be bagashyingurwa mu cyubahiro. Igihe cyarageze leta imusaba ko urukingo rubanza gusuzumwa mbere y'uko rutangira gukoreshwa. Nuko njye na Jonathan turamuherekeza tujya muri laboratoire nkuru y'igihugu iba muri Betishani, tuhahurira n'abagabo bane barimo Minisitiri w'Intebe Kelvin, Minisitiri w'ubuzima witwaga Thomas, n'undi mushoramari witwaga Jafet, ndetse n'umudokiteri ukomeye witwaga Francis. Twamaze kwinjira muri sale turicara tubanza kugirana ibiganiro, dusinya n'amasezerano. Nyuma badusabye ko dukura y'urwo rukingo bakabanza bakarukorera ubugenzuzi n'isuzumwa, ubundi rugatangira gukoreshwa. Nuko Matatias Makabe akurayo box urukingo rwarimo atereka ku meza, nuko badusaba ko njye na Jonathan Makabe twaba dusohotse gato bakagira ibyo bavuganaho na Matatias Makabe.
twarasohotse dutegereza hanze, tuguma gutegereza ko bongera kudutumaho turaheba. Iminota yakomeje kwicuma, tubona iminota 40 irirenze. Nk'abantu twagiraga amakenga twahise tubona ko ibintu atari shyashya, dushaka uko twinjira ariko dutungurwa no gusanga urugi rufunze rudanangiye. Duhita tubona ko amazi atari yayandi, dushaka urwuma tumenagura ibirahure by'urugi vuba vuba, aba arimo duca mu kugeraho twabasize dukubitwa n'inkuba. Dufatwa n'agahinda nyuma yo gusanga Matatiyasi Makaba arimo gusambagurika hasi avirirana amaraso menshi, ubona ko bamujombaguye ibishinge n'ibyuma by'abaganga, ibintu byose bijugunyanze bigaragara ko habanje kuba urugamba rukomeye. Ako kanya duhita dushinga amavi imbere ye turira cyane, nawe dusaba gutuza, tumubwira ko ari rwo yari yarandikiwe kandi ntawe urucika rwamubonye. Ako kanya mu mbaraga nke afungura igipesu cy'ishati ye, dutungurwa no kubona duhereza akuma gafata amajwi n'amashusho, adusaba gutabarira igihugu hafi. Ako kanya twamubajije uko bigenza, asaba umuhungu wa Jonathan Makabe gukurikira abatwaye urukingo akarugarurira hafi batarashyira rubanda mu cyorezo kibi. Ako kanya Jonathan Makabe yegereye papa bamubwira ko agomba kwihangana ntapfe, amwizeza ko urukingo agiye kuruzana akarusubiza mu maboko y'abamakabe. Akimara kumubwira gutyo, Matatiyasi Makabe yamwongoreye amagambo make, ubundi Jonathan Makabe ansaba kujyana papa we kwa muganga, ahita acaho yihuta. Ako kanya igice Matatiyasi Makabe yambwiye ko ari mu marembera y'ubuzima bwe, ansaba kuzamubera aho atari nkaba hafi y'umwana we Jonathan Makabe, kuko yarakiri muto cyane, kuko aribwo yaracyuzuza imyaka 18, nkazamufasha kwita kuri abamakabe hoteli, ndetse nkazakora uburyo mufasha gushinga urugo kugira ngo umuryango w'abamakabe utazazima burundu. Matatiyasi Makabe yansabye gushyingura umubyeyi we Jordan Makabe n'abavandimwe be bapfiriye ku rugamba, imibiri yabo ikaba ibitse ku ndake iri munsi y'ikiraro cya Yorodani. Yansabye ko nabungabunga amabanga abitswe mu ndake yose, nkazayishyira mu bushyinguro bw'inyandiko iri muri abamakabe hoteli. Reka nkwibutse wowe uri kumva iyi nkuru ko twayitangiye ku gice cya mbere. Umusore Lukasi ari urimo kuyitubarira. Umusore Lukasi arakomeza tubwira amateka y'umusaza Alikimu Makabe, umusaza wamureraga amufata nka se ariko atari papa we, ndetse Alikimu Makabe ari kumubwira amateka ye yaciyemo. Aha tukaba twari tugezaho umusaza Alikimu Makabe yari yagiye mu mugezi wa Yorodani, ubwo Nawomi yamurangiraga ko hari umuntu wamusigiye ubutumwa ko amubwira ko ajyayo kugira ngo munsi y'ikiraro mu bwato bushaje azasangayo ubutumwa bwe. Umusore Alikimu Makabe igihe yari agezeyo akagerayo agasanga ubwo bwato buriyo, ndetse maze hagahita haza umusaza agatangira kumubwira amateka noneho y'umuryango we Matatiyasi Makabe na Yorodani Makabe, ndetse n'uburyo barwanye intambara. Umusaza yarakomeje aramubwira ati Matatiyasi Makabe yamaze kunsigira izo nshingano ahita aca arapfa, imiborogo imbana myinshi kubona inshuti yanjye magari imfiriye mu maboko. Nibaza uburyo mushiki wanjye Charlotte Makabe yakira urupfu rw'umugabo we, nibutse uburyo nabayeho nk'umusazi nyuma yo kubura umugore wanjye Tamara n'umwana wanjye Julienne, ngira impungenge ko ibintu bigiye kudogera kurushaho kubw'amaganya ya Charlotte Makabe. Mpita mbona ko nsigiye umuzigo ukomeye wo kwita kuri abamakabe. Ako kanya nihutiye kumva ayo majwi yari kuri ako kuma gafata amajwi n'amashusho, nuko ncomeka muri imwe muri izo mashine zaraho, nubwo yari yangiritse nakoze uko nshoboye kose ndayikora. Imaze kuba nzima mfungura ayo majwi n'amashusho, mbona uburyo twamaze gusohoka. Wa mudogiteri witwaga Francis akaza gukinga, ubundi agaturuka inyuma ya Matatiyasi Makabe akamujomba igishinge mu mutwe ahagana mu gihorihori, agahita acika intege akikubita hasi. Ubundi batangira kumushinyagurira bamukiniraho bavuga ko yakoze ikosa ryo kubizera, bamubwira uburyo ari umuswa cyane, bamubwira ko urwo rukingo na formule yarwo bagiye kubifata babikoramo virusi yandurira mu gukoranaho, uwifasha akarwara indwara zose urwo rukingo rwagombaga gukingira zose, kuva ku mutima, igifu n'ibihaha n'impyiko n'amara, maze bakazakora antidote y'iyo virusi ivura izo ndwara zatewe n'iyo virusi, bakajya bayigurisha abafashwe n'izo ndwara ku kayabo k'amafaranga, ubundi bakavamo abaherwe bakomeye ku isi yose. Bamaze kumwishongoraho gutyo arihangana yishakamo imbaraga, hagurukana umujinya mwinshi, ababwira ko atakwemera ko bashimuta ubuzima bw'abantu na gato. Akijya kubataka ngo abakosora, ako kanya bahise bahagera igitero kinini cy'insoresore bari bahishe mu nyubako, indani zihita zimwataka. Nawe nk'umukomando uhora ari umukomando uhora yiteguye urugamba, ntiyari kwemera agasuzuguro k'abasivile yahanganye nabo karahava, arwana inkundura kugeza bose bashyize hasi. Gusa akimara kubashyira hasi, Minisitiri w'Ubuzima Thomas yamuciye ruhinga nyuma, amuturika inyuma, ahita amutera urundi rushinge. Mu gihe agitangira kumanuka yikubita hasi, Minisitiri w'Intebe Keriva ahita aza yihuta amuturika imbere, amutera icyuma mu nda.
agisorurayo arongera asongezamo. Matiyasi Makabe yikubita hasi, akimara kwikubita hasi bose bavayo bamuteragura ibyuma n'inshinge mu mutwe kugeza babonye ko asa n'uwashizemo umwuka. Nuko baterura ka kabogisi bose na za nsoresore zirarandata basohoka mu nyubako baciye mu muryango w'inyuma, nawe asigara asambagurika. Aho ngaho aribwo twinjiye tugasanga ameze gutyo. Namaze kumva ayo majwi no kureba ayo mashusho mfata akanya ko kumuririra, ngezeho mbona ko bashobora kunsanga aho ngaho bakanyaka ayo majwi nk'ikimenyetso kizakoreshwa mu guhagarika abo bagome bashaka kugwisha isi mu rwobo rurerure rw'urupfu. Ubwo umurambo we nawukuye aho ngaho mujyana mu rugo. Birumvikana kuri Charlotte Makabe byaramarira gusa. Igihugu cyose cya Metrobet ndetse n'igihugu cya Kentrone byacuze imiborogo barira intwari yabohoye igihugu ubutegetsi bw'igitugu n'iterabwoba. Umurambo barawusuzumye turawushyingura. Nuko nyuma yaho nge na Charlotte twerekana Jonathan Makabe nka chairman mushya w'Abamakabe Hotel ku myaka 18. Urugamba rwo guhiga urukingo rurakomeza bitwara igihe kinini, tubakangisha ko amajwi y'ubugambanyi bwabo tuyashyira hanze, nabo bakadukangisha ko amajwi akimara kugera hanze nabo bazahita bakwirakwiza virusi ku isi yose kuko ntacyo bazaba bakiramira. Twamaraga kumva ko bahita bakwirakwiza virusi tugahita ducisha make, ahubwo bakadukanga ko igihe tutarabaha amajwi ngo bakwirakwiza virusi tukajya guhana aho duhurira tugakora uburyo habaho ikintu gituma umuhuro wacu upfa. Twabonye urukingo rukomeje kubura, biba ngombwa ko twitabaza umuhungu wanjye Jonas wari uzobereye mu bintu by'ubutasi no guhakinga. Arabinjirira kugeza amenye ko urukingo barwambukije igihugu, aho barushyize mu ndake muri rya shyamba twahungiyemo nge na Tamara tuvuye kubohoza imfungwa zakoranaga na Papa Matiye. Rya shyamba twahungiyemo igihe ndokora Matiyasi Makabe na mushiki wanjye Charlotte bagiye kunyongwa. Nabahaye amerekezo y'iryo shyamba neza mbabwira uburyo indake iteye. Nuko Jonas na Jonathan Makabe bagaba y'igitero kuko harinzwe n'ingabo za leta. Urugamba bararurwanya karahava kugeza urukingo baruzanye. Urukingo bararuzanye, Jonathan Makabe abona umwanya mwiza wo kwita ku murage wa hoteli bamusigiye. Nuko ashinga televiziyo yongera kuri Abamakabe Hotel, ihita yitwa Abamakabe Hotel n'Abamakabe Televiziyo. Ku munsi wo gutaha iyo televiziyo nibwo yakoze ubukwe na Rebecca Makabe bari bamaze igihe bakundana. Amashusho y'ubwo bukwe bwabo bwari igitangaza, niyo yerekanwe bwa mbere kuri Abamakabe Televiziyo. Ubuzima bwarakomeje. Jonathan Makabe wabonaga ko afite imbaraga n'umuhate byo kuzamura umuryango w'Abamakabe, yahise atangira kubaka ibitaro bizajya bitangirwamo urwo rukingo atiriwe agendera kuri gahunda za leta kuko hafi ya bose ari abagambanyi. Ibitaro yabyubatse imbere ya hoteli mu gihe cy'amezi 6. Muri icyo gihe nibwo umugore we Rebecca Makabe yaje kumubyarira umwana w'umuhungu amwita Alikimu Makabe. Akomeza gushyira imbaraga kuri ibyo bitaro, ashyiramo ibikoresho nkenerwa byose, ashyiramo abaganga, imiti, za laboratwari n'ibindi. Igihe cyarageze ategura umunsi mukuru wo gutaha ibyo bitaro no kumurika urwo rukingo. Atumizaho abayobozi bakomeye b'ibihugu bitandukanye kuko aribwo yari yiteguye kwereka isi yose y'amajwi n'amashusho y'ubugambanyi bwa Kerive. Thomas na Japhet na Francis bari bafitiye isi yose. Ubundi ako kanya akaba aribwo hakurikiraho kumurika urwo rukingo yari yarise GMGA, rubumbatiyemo ibisekuru by'Abamakabe kuva kuri Jordan, Matiyasi na Jonathan ndetse na Alikimu Makabe. Abantu b'ingeri zose barahageze, abaturage basanzwe nabo aho bari mu ngo zabo bakura amaso kuri Abamakabe Televiziyo, byose biteguye kubikurikiranira hafi. Bategereje uwo muhango wo kumurika urwo rukingo ruje ari igisubizo ku buzima bwabo bwari bwararukamwe n'izo ndwara. Umuhanzi Awalani wari watumiwe yakomeje gususurutsa bari aho bose, nanjye nkomeza kureba ko byose biri ku murongo. Nyuma y'umwanya utarambiranye, Jonathan Makabe n'umugore we Rebecca Makabe nkaba nyiri igikorwa nyirizina bari bahageze mu myambaro myiza, bakirizwa amashyi y'urufaya, bahabwa ibyicaro by'icyubahiro bari bateguriwe. Nuko imihango ikomeza gukurikirana uko yateguwe. Igihe kiragera, Jonathan Makabe afite ijambo, atangira yivuga asobanura Abamakabe bari bo, atangira kuvuga inkomoko yabo n'ibyabaranze byose, avuga ibigwi n'ubutwari bwabo. Akomereza gusobanura ibijyanye n'urukingo bagiye kumurika, rukaza guhita rutangira gukoreshwa ako kanya. Rukimara kumurikwa, rukaza guhita ruhabwa abitabiriye uwo muhango bose kuko ibikoresho byose nkenerwa byamaze gutegurwa. Ako kanya Jonathan Makabe yahise asaba Rebecca Makabe kumuhereza akabokisi karimo urukingo, nawe akamurikira bari aho bose, bamuhereza amashyi menshi cyane. Nuko agatereka ku meza, arakomeza avuga ko igihugu gifite abagambanyi bashakaga koreka imbaga bakoresha virusi yagombaga gutera icyorezo ku isi yose. Avuga ko ikibabaje ari uko ubwo bugambanyi buhagarariwe n'abayobozi bakuru bitwa ko bagomba kubungabunga ibibazo by'abaturage, ariko akaba ariko kanya ngo imigambi yabo mibisha ihagarare, bamenyekane, babiryozwe. Nuko asaba ko wa muhanzi Awalani wari ukomeje kubasusurutsa yaba basusurutsa mu gihe bagitunganya amajwi n'amashusho y'ubwo bugambanyi bakayacisha kuri Abamakabe Televiziyo ameze neza.
Ako kanya Jordan Makabe yakuyeyo kakoma karimo amajwi n'amashusho abihereza umusore wari ushinzwe ubuhanga bw'ibyuma kuri aba Makabe televiziyo ngo akina ayo majwi kuko studio bari bayimuriye aho ngaho na projecteur nini yateguwe. Ako kanya umuhanzi Awarani yahise ahagurukana indirimbo nshya yavugaga ibigwi by'ubutwari by'umuryango w'aba Makabe. Ako kanya gitangira kuzamura ijwi hahise humvikana amasasa abiri icyarimwe kureba tugwa mu kantu dusanze ari Jonathan Makabe na Rebecca Makabe barashwe nabi kuko bombi bari bapimwe isasu ryo ku mutwe, bigaragara ko ari abamudahusha bari babarashe, bari babitojwe kandi n'inyubako bakaba bari barayize neza. Ako kanya baraho bose bakwiye imishwaro, nge nihutira kureba uko Jonathan Makabe na Rebecca bameze, sanga Rebecca Makabe we yamaze gushiramo umwuka. Jonathan Makabe ahita amfata ukuboko ambwira vuba vuba atanguranwa nuko umwuka umushirana, ansaba nyinginga ngo nkore uko nshoboye kose ntabara umwana we Arikimu Makabe. Umuryango w'Abamakabe utazima arongera ansaba ko igihe umwana we yaba atarokotse namushakira umukobwa wakoraga iwabo mbere yuko ashyingirwa na Rebecca Makabe, kuko hari ibanga rizitse amubikiye baziranyeho bombi. Uwo mukobwa akaba yarashinzwe kumwitaho no kumumenyereza buri kimwe cyose, ariko anyihanangiriza ambwira ko uwo mukobwa nzamushaka ari uko umwana we Arikimu Makabe nawe yishwe, ariko igihe akiri muzima uwo mukobwa ntisinzirirwe mutaho igihe ngo ndamushaka. Mubajije impamvu ntemerewe gushaka uwo mukobwa Arikimu Makabe akiriho, ambwira ko ari ukwirinda amakimbirane yaba mu muryango w'Abamakabe, kuko ntari nzi ibyo abakozi bakoraga mu rugo. Nihutiye kumubaza izina ry'uwo mukobwa, akijya kuri mbwira ijwi ryanga gusohoka mukozeho nsanga byarangiye. Nuko nsigara nibaza uko nzabona uwo mukobwa, kuko mu rugo habagayo abakozi benshi baruta nabo muri hoteli zimwe na zimwe, kuko rwari urugo runini. Nibajije iryo banga rizitse Chairman Jonathan Makabe agirana n'umukozi wo mu rugo, mu gihe nkibazaho nibutse rwa rukingo rwa GMGA ruteretse ku meza, ngiye kureba ndarubura. Ako kanya nihutira kureba wa mukozi ukora ku buhanga bw'ibyuma bw'Abamakabe televiziyo ngo ansubize kakoma kariho amajwi n'amashusho, nawe ndamubura. Ako kanya Vice Chairman Max Asha wari usanzwe ari inshuti magara ya Jonathan Makabe yahise ahagerana n'abandi bakozi musaba kwita ku mirambo. Njye mfata imodoka ngo ntabarire hafi Arikimu Makabe umwana wa Jonathan Makabe, ndetse nanone ntabarire hafi na mushiki wanjye Charlotte Makabe. Birumvikana muri iyo minsi bari babaye batuye mu nyubako iri hanze ya hoteli nyuma yo kuvuka kwa Arikimu Makabe, mu buryo bwo gufasha umubyeyi kuruhuka neza no kurinda umwana urusaku rwo muri Abamakabe hoteli na televiziyo. Gusa byabaye agahinda ubwo nageragayo ngasanga inyubako yose yabaye umuyonga, mpita numva ko bose bahiriyemo bya bindi byuhiriye mu nzu ataburaho apfunda imitwe. Natangiye guhamagara Charlotte Makabe nibwira ko hari wenda umuzimu we wanyitaba. Nkiraho numva ubuduha bw'imodoka za polisi nk'ibisanzwe ziza buri gihe ibintu byarangiye zizanywe n'iperereza ritazura abapfuye cyangwa ngo risa n'ibyangiritse. Polisi zikihagera zahise zitambikana amaguru adakora hasi, zahise zintambikana amaguru adakora hasi, banshinja ko ari njye utwitse iyo nyubako, akaba ari nanjye wicishije umuryango w'Abamakabe ngo nigarurire imitungo yabo. Mu gahinda kenshi nageze gereza nkatirwa burundu ntaburanye, mfungirwa ahantu hatazwi kandi habi cyane, kuko abahafungiye baba barahaze ubuzima ku bw'ibyaha by'indengakamere baba barakoze. Umwana wanjye Jonas nk'umutasi ukomeye yaje kuhamenya ko mfungiye muri Pastille Block, aza kunsura, ariko bisaba ko haruswa umwe mu bacungagereza witwaga Romeru akansura mu ibanga, akampa amakuru y'uko byifashe byose muri Abamakabe hoteli na televiziyo. Ambwira uburyo Juda wahoze ari general manager yahise aba chairman, nuko musaba ko yanyemerera agasezera ku kazi k'ubutasi akihinduranya agakora uko ashoboye kose, akabona akazi ariko kose muri Abamakabe hoteli na televiziyo, kuko hari misiyo nshaka kujya muha. Mwana wanjye nawe se abyemera, ariko kuko bisanzwe bizwi ko umuntu wo mu butasi ava mu butasi ari uko apfuye, ibyo gusezera bidashoboka. Yakinye umutwe wo kumvikanisha ko yaturikijwe n'igisasa, afata umurambo w'undi muntu awambika imyenda ye y'akazi, byemezwa ko yapfuye. Nuko aragenda arihinduranya yigira umuntu usanzwe, ajya gusaba akazi muri Abamakabe hoteli na televiziyo. Bamuha akazi ko gukora amasuku, akomeza kwibonekeza kuri Juda amugirira icyizere, amugira manager ushinzwe abakozi bo hasi nka superviseri. Igihe cyagera akansura akampa amakuru y'uko byifashe, nkamusaba gukomeza kubinjirira kugeza amabanga n'ubugambanyi bwose abimenye, kuva ku bagize uruhare mu rupfu rw'umuryango w'Abamakabe kugeza amenye naho urukingo rwa GMGA n'akakoma karimo ubugambanyi byashinzwe. Gereza yo naragiye nyimaramo imyaka irenga 18. Jonas nawe muri icyo gihe akusanya amakuru yose, aza kumenya naho amajwi n'amashusho y'ubugambanyi ndetse na rwa rukingo bihishe. Nyuma mu minsi Jonas yaje
anzaniye inkuru nziza isubiza urumuri mu mutima wanjye, ambwira ko umwana wa Jonathan Makabe ari we Alikimu Makabe yazutse ndetse akaba yamaze gutsindira no kwisubiza imitungo y'abamakabe yose. Ibyo kubyumva nagize ngo ndarota, nibaza niba na mushiki wanjye Charlotte Makabe yaba akiriho, bituma nshaka uburyo sohoka muri gereza kuko byibuze nari nizeye ko hari abo nje nsanga. Ubwo twagambanye na wa mucungagereza ko yakora uko ashoboye kose ngasohoka aho ngaho tukazamwitura nawe nk'umuntu wari uzi agaciro dufite. Yarabyemeye, tugambana ko bazazana isanduku bagashyiramo ishusho y'ibumba, bambitse isura yanjye bakayishyingura bavuga ko nashatse gucika kandasa. Ibyo twabipanze gutyo mva muri gereza gutyo nyuma y'imyaka 18 kandi nari narakatiwe burundu. Nuko ngeze hanze mbaho nihishahisha nkomeza gukurikirana ibikorwa byawe intambwe ku zindi. Nza gusanga wowe udakora cyane nk'uko ababyeyi bawe bakoraga, nubwo no kwisubiza imitungo yawe nabyo ari ubutwari bukomeye, ariko kubayeho mu n'uburyo ukoramo bishobora gutuma wisanga wasubiye aho wavuye. Ibi byatumye nkora uko nshoboye kose ngo tubonane, nguhane kandi nguhanure nk'umusaza uzi ibijyanye n'abamakabe byose kuva ku ntangiriro yabyo kugeza ubu. Gusa mbere yuko ngira misiyo nguhanyemerera umbwire ubuzima bwawe kugeza muri ako kanya. Iby'uko Charlotte Makabe yapfuye n'uburyo yapfuyemo byose nabimenye ubwo wamushyinguraga mu cyubahiro uruhande rw'umugabo we Matatias Makabe nk'umuvanyi modini iyo yari yaraguhungishirije. Umusaza Alikimu Makabe yarakomeje arambwira ati, Lucas, umusaza Morgan, namaze kumva amagambo ye numva amateka akomeye ntari nzi ku muryango wanjye, numva nshesha urumeza, ikiniga kiramfata ariko nihagararaho ngo atancishamo ijisho, mubwira byose ubuzima nabayemo kugeza nisubije ibyacu. Akimara kubyumva aranshimira ambwira ko nanjye ndi intwari nk'umuryango wanjye, nuko ambwira ko agiye kuba mpaye misiyo nkeya zituma dushyira hasi abangiza imfubyi bakabiryozwa kuko bose Jonas yari abafite ku rutonde. Ikibura ari ibimenyetso, ansaba ko Jonas nawe nkomeza kwitwara nkaho ntamuzi ndetse nkirengagiza na biriya by'uko twahuriye kuri ya bisi ari kumwe n'abanzi kuko ari misiyo yakomeje. Nuko ansaba ko mbere na mbere najya ahahoze ya nyubako bari badutwikiyemo, aho bageretseho indi nyubako nkayinjiramo ngashaka ubundi bwinjiro bwo hasi muri kave, ngo harimo amabanga akomeye yabitswemo, ngo ningeramo nzasangamo briefcase nini irimo acide papa wanjye yari yarakoze agerageza gukora urundi rukingo rukingira virusi babagambanyi b'igihugu bateganyaga gukora, ariko akaba atari yakayitunganije neza kuko yahise yicwa. Ambwira ko nimara kuyikoramo nzayijyana muri laboratoire kugira ngo idapfa. Arongera asaba ko ngomba kujya kuri gereza ya Pastire yari afungiyemo, nzatere wa Deni umukuru wa gereza kugeza mushimusa akampa igitabo kinini kirimo amateka yose y'umuryango w'abamakabe kuva ku mwaduko w'abakoroni sogokuruza Jonathan Makabe, Jordan Makabe ataravuka kugeza amaze kwisubiza abamakabe hoteli na televiziyo. Umunsi mfata ijambo bwa mbere nka chairman mukuru w'abamakabe hoteli na televiziyo, ambwira ko icyo gitabo yacyanditse imyaka irenga 18 aho yacyanditse kuva kigeragereza kugeza ubwo yatangiye kugambana gucika, nuko bagenzi be bakamwiba icyo gitabo bakagishyikiriza uwo mukuru wa gereza. Umusaza Morgan yambwiye ko aho nzamenyera icyo gitabo ari uko nzasanga cyanditsweho sacrifice y'intwari cyangwa se ibitambo by'intwari. Ansaba ko nyuma ngomba kugiteguramo filimi izatuma hongera kwibuka ubutwari bw'umuryango w'abamakabe. Yarakomeje ambwira ko nyuma yaho maze kubohoza icyo gitabo ngomba gutera banki nkuru y'igihugu yitwa ATM Bank, nkinjira mu bubiko bw'amabanga kuko ariho urukingo papa Jonathan Makabe na sogokuru Matatias Makabe bazize rubitse. Nyuma nkazajya mu biro byanjye nkareba inyuma y'akabati ngasangamo ka tracking device cyangwa se agakurura amajwi gashinzwe kumenya amerekezo yose y'abakozi b'abamakabe hoteli na televiziyo kuko kabitse DNA zabo, akaba ariko kazamfasha gukurikirana wa mukozi wakoraga ku buhanga bw'ibyuma by'abamakabe televiziyo kuko bivuga ko ari we wibye kakuma karimo amajwi n'amashusho by'urupfu rwa sogokuru Matatias Makabe n'ubugambanyi bwa Kelvin, Thomas, Japhet na Francis. Ikindi kandi bikaba bikeka ko ari we wibye amashusho y'ibyakorewe kuri hoteli umunsi ababyeyi banjye baraswa kuko ayo mashusho nayo akenewe kugira ngo hamenyekane umugambanyi winjije abicanyi. Umusaza Alikimu Makabe yarakomeje arambwira ati, Lucas, Morgan yakomeje ambwira ko ngomba kubikora vuba bikava mu nzira tukazafata umwanya wo gushyingura mu cyubahiro sogokuruza wanjye Jordan Makabe n'abahungu be 4, aho imibiri yabo ikibitse muri iyo ndake. Anyereka aho iyo ndake iri mbona
bahatoteye sima basana ikiraro cyari cyarangijwe n'intambara. Yongeye kunyibutsa ko iyo mibiri yabitswemo na sogokuru Matatiyasi Makabe ahakatsibanganya akaba yarayihishemo ubwo bashakaga kuyijugunya mu ruzi rwa Yorodani, ngo kuko ari abagambanyi batemerewe gushyingurwa ku butaka bw'igihugu. Bivuze ko uruzi rwuzuyemo imibiri y'abaharaniye ubwigenge bw'igihugu, kuko abicwaga bose arimwo babarohaga bakabagaburira ingona n'imvubu bari barahakuye mu gihugu cyabo. Morgan yanyiseguye ko ampaye misiyo nyinshi zigoye, ambwira ko agiye kumpiya nyuma ari yo gushaka umukobwa wakoraga mu rugo rw'Abamakabe, akatubwira ibanga riziza afitanye na papa. Ubundi ibyo byose nabisoza neza ngakurikirana imitungo n'ibikorwa by'Abamakabe nkabisubiza ku murongo, urukingo rugatangira gukora, abanzi bose b'igihugu nabo bakazafatwa. Morgan yasoje ambwira ko ubuzima bw'abaturage b'iyi si yose buri mu biganza byanjye, kuko igihe urukingo rutazaboneka vuba ubuzima bw'abaturage buzaba buri mu kaga. Ansaba gukora uko nshoboye kose ngahagarika abo bagome, kuko batangiye gushaka abaganga bazakora iyo virusi, bikaba bivuga ko bashobora no kuyikoresha nk'igikangisho bagafata ibihugu byombi. Yasoje ambwira ko izo atari misiyo ahubwo ari interimisiyo, asoza anyifuriza amahirwe muri urwo rugamba. Ansaba aderesi nanjye muhe izanjye, nuko afata bluetooth arazihuza mpereza imwe nawe asigarana indi, ampana ka tracking device na kamera ngomba kujya nambara ngiye kuri misiyo kugira ngo bizamufashe kunyobora muri izo misiyo. Ambwira ko agiye gusubira mu bwihisho asanzwe abamo aho yibera mu cyaro cya Modini, akazajya akomeza kuvugana na Jonas amakuru y'uko byifashe. Amuhaye nawe akayangezaho. Nashatse kugira icyo ambwira ko nta mwanya w'amagambo hari, ari umwanya w'ibikorwa. Ambwira ko ibirenzeho tuzajya tubivugana kuri bluetooth, kuko kuri telefone bashobora gukurura ibyo tuvuga, kuko biba bica ku minara bakamenya ibyo tuvugana, kandi na hacking zikaba zaramaze gutera imbere cyane. Twamaze kunoza gahunda neza, nkora mu biganza nkubita mu gituza ntera imbaraga, ubundi ansaba kuzamuka vuba vuba, ubundi akazi kagatangira. Ako kanya namusezeho nzamuka ikiraro, ngeze hejuru mbona na moto imbere ndayihamagara, ingezeho ndayurira inyerekeza mu rugo. Ngeze ku muryango mvaho ndishyura nkomereza mu rugo iwanjye, ariko ubona ko nacitse intege. Kubw'ibyo nari maze kumva, nageze ku gipangu nsuhuza umusekirite ambaza impamvu nacitse intege, musubiza ko numva ntameze neza. Aranyihanganisha nkomereza mu rugo, ariko nishyiramo akabaraga ngo nabo mu rugo batabona ko ntameze neza. Ninjiye mu nzu nsanga bose bicaye mu nzu barimo kuganira, ubona ko ibyishimo bihari. Ako kanya ka Asha nk'ibisanzwe niko kambonye mbere kansanganira kiyamira, mpita ngaterura ngashyira ibicungana ngaho umunyenga, kuko ariyo mpamvu gakunda kunsanganira ngo kandereho umunyenga. Namaze ka Asha maze kugaha umunyenga ngatereka hasi, mbona Leya mpagaze imbere yiteguye kumpobera, nawe ndamuterura mushyira mu bicu. Ako kanya Dulce utaraho bigaragara ko avuye mu gikoni yavuye yirukangwamo, ambaza impamvu ntinyuka guterura abandi, we musize Zipora. Tayiga na Judith batangira kumuseka ngo arafushye, nuko agira isoni ndambika Leya hasi vuba vuba ngo mukure mu isoni. Sanga yarambuye amaboko nk'akanyange kiteguye kuguruka yiteguye kuyansanganiza. Nanjye mpita nca bugufi mufatira hagana mu ntege, ubundi mushyira mu bicu birarenga ndabimuzengurutsa, abitembera kurusha ibyogajuru n'indege. Adresse namutembereje ibicaranyurwa nsaba kumushyira hasi, nanjye mwururutsa buhoro buhoro kugeza ageze hasi. Anshimira nk'udusukari ku munwa, ampa ikaze mu rugo nsatira abandi aho bicaye, mpera kuri Judith wari wicaye mu kagare, musuhuza musaba rifiti ku modoka ye, nawe ampakanira ambwira ko imodoka yuzuye. Nkomereza kuri Zipora muri ya ndamukanyo ya Yezu Kristo akuzwe, soreza kuri Tayiga duhuza intugu duhana pushi. Nuko Adrisa mpibyicaro ndicara, ahita azanyicara hanze ngurutsa amaboko mu ijosi, ahita amakadomo kwitama ambaza uko meze, mubwira ko meze neza. Nuko abari aho batangira kumubaza igihe nabereye intebe ye, agira isoni buri icyo asubiza, nuko musubiriza ko mubera intebe we akambera uburiri. Namaze kuvuga gutyo bose barasakuza bakomera cyane. Noneho Adrisa agira isoni kurushaho, nabo bambaza uko Adrisa mbera uburiri, bambaza uko muryamaho, niba muryamaho ngaramye cyangwa niba muryamaho nubamye. Mbura icyo nsubiza, ahubwo nibuka ahantu mvuye, nibutse misiyo. Oya nako interimisiyo nahawe, mbona ko atari umwanya w'amashyengo. Mbasaba kumpa akanya nkajya gutekereza kuri ibyo bibazo bakomeje kumpata. Nuko mpaguruka nteruye Adrisa mushyira hasi, dukomezanya mu cyumba mufashe ku rutugu. Tugezemo nicara ku buriri ndiruhutsa, nawe araza nyicara iruhande, ambaza uko urugendo mvuyemo rwagenze. Nanjye mubwira mu ncamake amera nk'ugize ubwoba, arampangayikira. Nanjye ndamukomeza cyane, musaba kuzamba hafi akansengera ngatsinda urwo rugamba ninjiyemo, kandi ntarwo nari niteze. Musaba ko ahubwo twashaka uko duhuza Zipora na musaza we Kingsley atarongera kutugendana. Adrisse nawe yambwiye ko ari byo ahubwo byihutirwa cyane, kuko Zipora yateganyaga gutaha iwabo Modini akajya guhurirayo n'umukunzi we Miki. Adrisse yambwiye gutyo, nibuka ko ntabarazwa
nta barwaza bemerewe muri Betishani. Numva nanone agiye kugenda atabonanye na musaza we. Mbitekerejeho neza nunguka igitekerezo cyo guhamagara Dr Joshua akaduha ubufasha bwo kubonana n'umurwayi witwa Kingsley. Nuko mfata telefone ya Adrisse nshyiramo simukadi yanjye, ndeba izo nimero ndazihamagara, nawe amfata vuba abanza kumbaza uko Judith ameze, mubwira ko nta kidasanzwe ndetse arimo kugenda yiyakira buhoro buhoro. Nanjye nkomerezaho musaba ubufasha ko yatwemera tukabonana n'umurwayi witwa Kingsley urwariye muri Betishani. Ambajije niba nibagiye ko bitemewe, mubwira ko mbizi ariko hari impamvu idasanzwe ituma tumushaka. Nuko ambwira ko twahagera akaza kudufasha nubwo bitemewe. Nuko mubwira ko ngiye kohereza marayika wanjye Adrisse Makabe akaba ari umushyikiriza ubwo butumwa kuko njye mpugiye mu kazi. Joshua yavuze ko nta kibazo, nuko musezeraho mushimira nawe anyizeza ko amfasha Adrisse kugera kuri Kingsley. Namaze kuvugana na Dr Joshua ambwira Adrisse ko ari ugomba kujyana Zipora akajya kumuhuza na musaza we Kingsley. Nuko nawe ambazanye ubwoba niba tutajyana, mubwira ko ku kazi nta muyobozi uhari kuva kuri Vice Chairman Max Asha ukiri mu kwezi kwa buki, na General Manager mushya Britain utaratangira akazi, ndetse na Secretary mukuru Judith urwaye. Adrisse namubwiye ko bidakwiriye ko akazi gapfa gutyo, kandi na Morgan akaba yanshinjije ko mpugira muri byinshi nkibagirwa inshingano zo kuzamura no kwita ku bikorwa by'abamakabi. Adrisse yambwiye ko nawe adashyigikiye ko nica akazi, ariko afite ubwoba ko yongera guhurira na mama we Naomi na Chetina bakamugirira nabi. Nuko mubwira ko dusaba atayiga akabaherekeza, noneho rero agasigara yita kuri Judith na Asha, ariko musaba ko bihuta bakavayo vuba kugira ngo badasanga bare hari ikibazo bagize. Nawe yikiriza azunguza umutwe. Ako kanya musaba ko mpakanya nkitegura nkajya mu kazi. Nuko amfasha gukuramo imyenda, ankenyeza akayesume, njya muri dushe nawe nsiga ntunganyiriza imyenda nza kwambara. Nanjye nerekeza muri dushe. Birumvikana ntabwo natinze, yo navuyeyo ndeba imyenda myiza Adrisse yampitiyemo ndayambara. Maze kwambara byose mfata igikapu kirimo mashine nshyiramo na bya bikoresho wa musaza Morgan yampaye. Nuko nshyira ku mugongo nsohoka mu cyumba nsanga Adrisse na Zipora bari gutegura ifunguro ku meza. Bansaba kwegera ameza, Zipora aradusengera, twese dutangira gufungura. Adrisse we yegera Judith kuko atabonaga umufasha kurya, amugaburira amutamika. Twariye tuganira na Zipora afata umwanya wo kudushimira uburyo twamwakiriye, akaba ari cyo gihe cyo gusubira iwabo, akajya kubwira ababyeyi be ko umuhamagaro wo kwiha Imana wahindutse ugasimburwa n'umuhamagaro wo gushinga urugo. Atubwira ko ariko ababajwe no gusubira mu cyaro atabonye musaza we Kingsley, ndetse no ko basubiye iwabo atabonye akanya ko kujya kubwira Vanessa ko mukuru we Jessica yamutumyeho kumushaka, yabuze uburyo yamubonamo cyangwa uko yamubaririza. Nuko nanjye ndamwihanganisha, mwifuriza guhirwa muri byose, cyane cyane mu rukundo rwe. Mubwira ko yagira icyizere ko igihe atazazabona musaza we Kingsley, naho uwo Jessica akizera ko ashobora kuba akiriho. Namaze kumwihanganisha musaba ko mbere yuko afata imodoka imwerekeza Modini yabanza kumperekereza Adrisse kuri Betishani kuko njye mfite akazi kenshi. Nawe arabyemera, ariko ansaba ko tutamutinza kugira ngo azabone uko agera Modini hakiri kare, abanze kubonana n'umukunzi we Miki mbere yuko yerekeza iwabo. Nanjye mwizeza ko ari akantu gato badatinda cyane, kandi akaba ari nayo nzira yerekeza muri gare ahategerwa imodoka zigiye Modini. Zipora yamaze kubyemera, nsaba atayiga ko aza kubaherekeza, nawe abyemera atazuyaje. Ndongera nsaba rero ko asigara yita kuri Judith na Asha, nawe azunguza umutwe yikiriza. Bihurirana nuko twari dushoje gufungura. Ndahaguruka nsezera kuri Zipora, mwifuriza urugendo rwiza, akazadusuhuriza ababyeyi bakabadushimira ko babyaye umukobwa mwiza w'umutima, kubera ukuntu yabaye Adrisse hafi akamwitaho mu bihe bigoye yarimo bakiri ku ntebe y'ishuri. Namaze gusezera Zipora nsezera kuri Tayiga musaba kuba hafi ya Adrisse kugeza bagarutse mu rugo. Ndongera nsezera kuri Judith musaba kuza gufata akanya karyama kugira ngo akomeze kuruhuka. Ndongera nsezera kuri Leya musaba kwita kuri Judith na Asha. Ndongera nsezera kuri Adrisse mwongorera musaba ko aza guhuza Zipora na Kingsley, agakora uko ashoboye ntihazemo agatotsi gatewe nuko Kingsley yashatse kwica Zipora atazi ko ari mushiki we mu maraso, ndetse bakaba baravuye indimwe. Adrisse yambwiye ko nubwo bigoye aza kugerageza, nanjye mubwira ko mwizeye. Twamaze kuvugana gutyo ndunama ngo nsezere ka Asha karanga kambwira ko kamperekeza. Nuko ngafata ukuboko dusohoka mpepera abandi mbasezeraho. Twageze hanze noneho kubera ko igipangu cyari kinini kugeza ku muryango hari akagendo, mbona ka Asha karimo kuntinza mpitamo kugaterura. Tugeze ku muryango w'igipangu ngatereka hasi ngashimira ko kamperekeje, ngasezeraho ngasaba gusubira mu nzu. Kagasanga abandi nako gasubero kampepera, nanjye nsohoka igipangu ngapepera.
nageze hanze y'igipangu ndongera nsuhuza sekirite mubaza niba nta makuru yaba yamenye ku musekirite ukora ijoro, ambwira ko ntayo afite. Mpita musaba gukaza umutekano kandi akigomwa agakora nijoro, nkamukubira umushahara. Ambajije uko bigenda mugenzi we naza amubwira ko amubwira agasubira akazagaruka ari uko yamaze gutanga ibisobanuro by'impamvu yataye akazi. Ndongera mwihanangiriza amubwira ko agomba kuryamira amajanja agakaza umutekano kurusha ibisanzwe. Namaze kuvugana na sekirite nkomereza ku kazi, ngenda mpepera abakozi b'amasuku, abaseriveri ndetse n'izindi ngeri zose z'abakozi n'icyo bashinzwe. Nanyuze kuri reception mfata transport ya essentiel mpingukira ku biro by'abayobozi bakuru b'Amakabe hoteli ndetse na televiziyo. Ngeze ku muryango w'ibiro byanjye ndakingura ndinjira, nta kindi ndakora nibutse ya tracking device Morgan yambwiye. Mpita ntereka igikapu nari mpetse njya ku kabati ndagakurura, ndebye ku kibambasi mbura ko ka device, nibaza niba karibwe birancanga. Mu gihe nkibyibaza mbona agatara k'umutuku gasa n'akari kwakira ku kibambasi imbere. Ndebye neza mbona aho kari kwakira handitseho ngo connecta na wifi ukoreho. Amagambo narayarebye kuyasobanukirwa birananira, mfata telefone yari aho yindi y'akazi ndayakoporora, nyoherereza adresse ngo ambwira yariyo, nawe ansubiza ko icyo asobanuye. Mpita ncana machine mfungura wifi, imaze kuba connecte nshyireho igikumwe ku kibambasi. Ako kanya muri machine hahita huzuramo amafoto atondekanye menshi, mpita mbona ko ari abakozi bose b'Amakabe. Nuko njya kuri search nandikamo umukozi ushinzwe ubuhanga bw'ibyuma, mbona haje amafoto atariho amazina yabo n'igihe bakoreye. Ndebye wakoze mbere mbona bihuriranye neza n'igihe Papa Jonathan yashingiye Abamakabe. Ako kanya nkora kirike nkandaho kuri iyo foto, bampereza umwirondoro we wose kuva ku mazina konte ya banki akoresha kugeza aho ari ubu ngubu. Amazina nabonye ari Meriten, akaba aherereye muri Kentrone mu ishyamba ryitwa Zetland. Iyo myirondoro yose yampaye map yose y'inzira nacamo ngo mugereho. Ako kanya nihutire gucomeka machine kuri print, nkora printing y'izo document z'uwo mukozi. Ndangije mpita mfata DNA nyihuza na machine yanjye ngo nkoremo tracking device, ntegereza guconnectinga. Birangiye nkanda kuri OK, mpita mfunga connection ngo hatagira unkorera hacking cyangwa gatarakinga systeme yanjye, kuko nta muntu nari nkizera. Byose namaze kubishyira ku murongo ndetse namaze kubona amerekezo y'ufite kakuma karimo amajwi n'amashusho y'urupfu rwa sogokuru Matatias Makabe n'ubugambanye bwa Kelvin, Thomas Japhet na Francis. Ndiruhutsa ntekereza icyo nkora muri ako kanya, nisanga iby'akazi bitandimo. Ako kanya ahubwo ikindi mara kurangiza intermission nahawe n'umusaza Morgan. Mpitamo kubanza gukura intermission mu nzira ubundi ngakurikira ibikorwa by'Abamakabe nyuma ntuje. Ako kanya natekereje gutera hahoze ari iwacu handi mperuka mfite amezi 6, igihe nyogokuru Charlotte Makabe ashikisha acishije mu itiyo y'imyanda. Ntabwo gutekereza ku kazi hari gupfa, hahise mpaguruka nshyira machine ku mugongo, sohoka mu biro ndafunga, manuka hasi nsohokera ku muryango. Ngeze imbere mpamagara moto, nyibwira amerekezo mu rugani yari yambwiye iyo nziherereyemo. Ngenda ntekereza ko abantu bayigaruriye, nibaza uburyo bayigaruriye n'inzira byaciyemo, nibaza uko mbinjirana mbona nta yindi nzira bicamo uretse urugamba. Narangiye nibaza niba urwo rukingo ruririnda virusi ya ba Kelvin, ndasanga bararwibye cyangwa rukaba rwarapfuye. Bituma mbona ko ngomba no gushaka uburyo mpita ntanguranwa ngatera muri ATM banki batarakoramo rwa rukingo. Uko twakagiye twageze ku gipangu kiza kinini, mutara araparika ambwira ko igipangu njemo ari icyo ngicyo. Ako kanya navuye kuri moto ndishyura nkomereza kuri icyo gipangu, nkanda kuri soneri. Ako kanya nkingurirwa n'umuzamu, ambonye arikanga kuko nari nzwi cyane, ahita mpagarika ku muryango w'igipangu ngo bazikingenza. Mpita mbona ko bashobora kuba baramumbwiyeho ukubwo kwikeka ko nzaza kubakora mu byanjye. Umuzamu yamaze kumbaza ikingenza, mubwira ko nje kureba ba nyiri urugo, nanjye mubwira ko nje kureba ba nyiri urugo. Nawe ambwira ko ntabahari, nanjye musaba ko areka nkaba mbategereje. Nawe ambwira ko mbategerereza hanze cyangwa nkazagaruka ubutaha. Numvise agasuzuguro arimo kunzanaho mu byanjye, nashatse kwinjira ku ngufu nawe aranzibira yanga ko ninjira. Ntekereje intermission nzanye kandi yihutirwa, numva ubukana n'umujinya biranzamukanye. Mpita mutera ingumi imwe nziza gwa nkiyo ku ruhande, amera nk'uhereye. Ako kanya ba nyiri urugo bumvise ibintu bibomborana, basohoka biruka nk'abatabaye bose, bafashe ibyuma n'imihini nk'abahora biteguye intambara. Mu kumara gusohoka naguye mu kantu, ntungurwa no kubona aba bantu ntakekaga aho hantu. Nibaza inzira byaciyemo kugira ngo bigarurire iyo nzu. Nabo ubwabo bakimara kumbona aho byarabatunguye barikanga. Kuri njye nibajije icyo nkorera abo bantu mu gihe nkibyibaza, mbona bavuyeyo n'ubukana bwinshi, bafashe imihini n'ibyuma basakuza cyane ngo ahantu nje nkoze ikosa rikomeye rituma mpakura imbwa yiruka. Ako kanya nanjye ntangira kubitondesha neza.